Nari burakare, noneho nkarakara sinkuvugishe, noneho twajya kugira singire urukumva kanga. Hello guys, amakuru yanyu, nizere ko mumeze neza. Niba uri mushasha hano kuri Abiden Show guys, wibuke kujya gukora subscribe kuri Abiden Show. Mumeze mutese? Nizere rero ko muri amahoro, nizere ko Uwiteka ko akomeje kubarinda. Umva, sinzi ukuntu mvuze ngo kanze hano mbibwirire, kubera ko murabizi nyine, mama Abi ajya abereka ibintu abayeho, mbese navuga mu rugo iwe, ibintu byose akora n'ibyo abayeho mu rugo iwe. Nifuje kuzajya mbasangiza ubuzima bwanjye nasi ubuzima bwacu n'umuryango wanjye. Ubundi niba uri mushasha hano ukaba ari ubwa mbere uje, ejo bundi Anje yarambwiye ngo hari uba uri kuza bwa mbere atanze, tuvuge ukareba iki kiganiro bwa mbere utanze. Nyine ngende umumama, mfite abana babiri, umukobwa n'umuhungu na papa. Afite umwana w'umukobwa witwa Abi n'umuhungu witwa Aiden, ari nayo mpamvu nyine channel yacu twayise ngo Abiden Show, tuyitiriye wenda mu mazina y'abana. Rero guys, niba uri kuza hano ari ubwa mbere ukaba uri musha, wibuke dukora subscribe kuri Abiden Show, ikindi ukore like, share na comment. Comment zanyu ziba ari ingenzi kubera ko niho njya mbasha kumenya ati se nyine mwankurikiye, mwumvisha ibiki, nyine mukanyandikira. Biremewe gutanga ibitekerezo, biremewe nyine kuba hari icyo wavuga, hari icyo uri kumva ushaka kuvuga, nyine hari inyunganizi ushaka kunyunganira, hari ibyo ushaka kugira nzakwereke, biremewe kuba wanyandikira, ukambwira. Nyine muri kubona amasaha yakuze, nuko nabivuze nicarire hano hanze. Noneho nyine sinzi ukuntu ngize ako kantu, ndavuga ko se gute ntabereka, ha? Ntabereka akantu kamwe ariko keza keza buri umwe wese ashobora kwigiraho, kubera ko wenda tuvuge nk'urugero, nyine umuntu wese ashobora kwigiraho, kubera nk'umuntu ufite urugo, ufite abana n'umugabo, nyine urumva ntabwo uba hari uwanditse muri commentaire, arandika ejo bundi ngo ntabwo ndi uwanjye ngo nigenge. Sinzi uwo yari agendeye kuki, ariko wenda cyane cyane ndeba ku muryango wanjye, ntabwo nyine mfite umugabo, mfite n'abo bana, nyine ntabwo nakwigenga. Mbese ubuzima bwose nakora, akenshi wenda usanga nk'umugabo wanjye dushobora kuba twaganira buri kimwe nyine cyose, ariko urumva icyo tutaganira ni icyo mba nibagiwe, nangwa se wenda nawe yibagiwe, urumva. Rero niyo mpamvu nabivuze ati reka nze mbasangize akantu kamwe keza kandi k'ingenzi. Impamvu mvuze ntabwo ndi ngewe ngo ntabwo mbese ndi uwanjye ngo nigenge, sinzi ko icyo Kinyarwanda muri kucyumva. Ni ukuvuga umupartner wawe nawe se umugabo wawe, buri kintu cyose uba ugiye gukora nyine muba mugomba kuba mwakiganira, nyine wenda ukumva ibitekerezo bye, nawe akumva ibyawe, noneho mukagerageza uburyo mwahuriza hamwe. Noneho muzi ikintu gihari rero nshaka kubabwira, ni ukubona hari igihe uba ushaka nko gukora ikintu, nangwa se ushaka nko kujya ahantu, ariko ukabura uburyo. Se nimbwira umugabo wanjye ashobora kutabyumva, nimbwira umugabo wanjye mpereza iki, hari igihe atabyumva. Cyane cyane abagore, yewe dukunda gusaba, dukunda ibintu nyine, ntabwo ari kuba tuba turi gusaba n'ubundi aho uri hari ujya uvuga ngo aho uri gukora n'ubundi aba ari ahawe, ariko kuko muba mubana ni byiza, ni ukuri mujye mubasha mujye muganira nyine. Communication ubundi ni iya mbere ku bantu bashakanye. Ni ukuvuga rero njye nayo mfite, ndababwiye, ni ukuvuga twapanze urugendo, Na bene mama nyine tujyaho turashuha, musaza wanjye na mukuru wanjye nyine. Ubwo nyine tujya turashuha ati tugomba twazagiye gutembera, tuzagiye gutembera heti Suwede, tuzagende n'ubwato, bla bla bla, ibintu nk'ibyo. Ndavuga ati yewe, none se ko ntari uwanjye ngo nigenge, nyine ngomba kubiganiza umupartner wanjye nasi umugabo wanjye. Ariko numvishe numvaga ari urugendo rwagenda mukarara mugarutse. Ngiye kumva numva ni urugendo nabipanganye nabo, nabibemereye, murumva. Ngiye kumva numva ni urugendo nzagenda nkamara iminsi 2. Ni ukuvuga tuzamara iminsi 2 mu bwato. Tuzagenda ku sabato, ni mu gitondo, ni saa 4. Tuzagenda ku sabato, oya, ahubwo ni nimugoroba, noneho tuzagaruke kuwa mbere n'ubundi mu gitondo. Muri kumva amajoro angahe utari kumwe n'abana? Okay, nayo mfite congé y'iminsi 4. None ndavuga ati: "Se kugira umugabo wanjye nzabimusaba icyo kintu, mubwire ati: se ko byagenze uku n'uku, na bene mama tukaba twapanze ibi n'ibi, nawe twaganiye ibi, wenda tukaba dushaka kujya aha hantu, bite? Nzagenda iki?" Of course bisaba gukora mu mufuka, bisaba gukora mu mufuka. Ikindi, urumva no kujya kugenda iyo minsi ingahe, wenda nta bana tugomba kujyana. Of course urumva ni ukujya gutembera gusa. Ndavuga: "Se ibi bintu noneho ndabinyuza he? Ndabinyuza he?" Ngaha namwe mumbwire impamvu rero nifuze kubashangiza iyi video. Ndavuze ati: "Kambere ku buryo nge siyasa njya nkoresha." Ndabibereka pe, ndabibereka, kubera ko kamera tumaze kuyimenyera mu rugo. Abonye kamera iruhande rwe, ndabizi atatinya gushaka gutekereza hari ibintu ngiyemo, nangwa hari ibyo ngiye kuvuga ibiganiro, naho nkavuga ngo tujye kuganiriza abakunzi ba Abidel Show, nzi ko nyine atakwanga. Ubwo rero guys, nshaka kubereka uburyo nyine umugore, nangwa se niba ubana n'umugabo wawe, nawe niba ufite n'uwo boyfriend, ubana na boyfriend n'ubwo muba muri kure, yego we hari ibyo utamusaba nk'ibyo bintu wenda byo kuvuga ngo ngiye hano hantu nzarara, wenda uba umubwira uri nko kumumenyesha kugira byumve. Ariko nk'umugabo wawe mubana, urumva uba ugiye usize abana n'iki? Namwe mwibaza icyo kintu. Ndi kubitekereza nyine nkavuga: "Se wa mugani nanyangira?" Ashobora no kunyangira, nkavuga ati: "Okay." Ariko reka mbabwize ukuri, umugabo wanjye nyine ndamuzi, umva ni imfura. Namwe mujye mugenda munshimire, muvuge n'imfura. Iyi video nyine nuko nta niyo ari bubibone, azayibona n'ubundi byarangiye. Ariko ngiye kugenda mbereke siyasa njya nkoresha nshaka kumubwira nyine, nshaka kumusaba ikintu. Niyo nawe nshaka urukweto rumeze ute nangwa isakame, hari uburyo nyine umugabo wawe ugomba kumusaba ikintu kugira abyumve, niyo atanabyumva byihuse ariko akanabyumva byihuse. Ngaho mufore icyo kintu ni igiki? Mufore icyo kintu ni igiki guys? Ni ukuri reka mbajyane, ndabibereka byose. Simbabwiye ko nta na kimwe ndi bubahishe? Ndabapromisinze ko mbibereka ukuntu bigenda. Nanyangira mu maso yanyu, ubwo nyine ndarira. Umugabo wanjye atinya narira, iyo ndize arakimpa byihuse. Iyo ndize nkibesha kurira akabona amarira araje, Yesu we, ahita avuga ati: "Yewe, byakomeye," ati: "Ntukarire." Kandi nuko ibintu mbabwira niko bimeze. Nshobora kumubwira ikintu nakumva atabyumvishe, ntabyumve, Imana, nkarakara, nkababara, nkakora iki, ariko nyine agahita avuga ati: "Hakurya mbabaze umugore wanjye, oya." Kandi rero nibyo, uzi kubana mu rugo mwarakaye, mwarakaranyije mwese, aya hari abagabo rero batajya babyihanganira. Akavuga: "Se mugani gute ntamukorera icyo yifuza kugira amahoro arambe mu rugo?" Natwe abagore kandi tujye dusaba ibintu turi kubona abagabo bacu bashoboye kuduhereza. Ntujye kumusaba indege uri kubona nta n'icugu udafite singo. Urwo ni urugero mbahaye, ni urugero. Hatagira uzabigendereho nyine nibyo ndi kubabwira. Mbese icyo navuga, tujye dusaba ikintu turi kubona umuntu ashikiriye. Hari ukuntu ujya gusaba umugabo wawe ikintu, ugasanga umusabye ni ukuri ikintu cya mirenge, hahandi anakwangiye kugira wenda gikorwe nawe se ntunakibone, ukaba utakwiblaminga. Ariko urumva kuko umugore aba agishaka, of course ahita atangira Ubundi kublaminga twese ati: "Wari gukora twakoze ibi, igitondo, wari gukora iki," bikaboneka. twakoze igitondo, ariko ninjye wari wageze mu rugo kare. Guys, Ubwo muze rero mbajyane, nyine, ndabereka neza ukuntu byagenze byose. byose byose. Kugira nyine nataha asanga ibintu byose biri ku murongo, kuko we nyine ahantu ajya aturuka urebye ni kure. Ubwo nyine naragiye, ibiryo ndabiteka, ndamukorera icyayi cya tangawizi, mva nyine ndategura byo bisanzwe nyine kugira turire hanze. Nyine twari dufite n'ikirere cyiza nk'uko muri kubireba, hari hasa neza cyane. Izuba ryasaga n'iryarenze, ntabwo ryari riri kwaka nyine ku buryo wenda ryamena umuntu agahanga. Natetse ibiryo nyine bitandukanye, nakoze dessert nyine z'imbuto, nakoze na pancake, nari natetse nyine ibintu mishaba, nteka umuceri, nteka imboga za dodo. Ibyo ni nizo ni imboga, ariko harimo ibirayi, harimo ibijumba, harimo ibihumyo, ni ibintu bitandukanye. Ibyo nyine muri kureba. Ubwo nyine ndabakura ati: "Baze tujye ku meza." Umva, ni ukuvuga rero ahantu hambere. Ni ahambere se ubura? Ubundi umugabo uzamutegere ku isahani. Impamvu uvuga kumutegera ku isahani nyine, kumutegurira neza, waba ubishoboye cyangwa se ufite ubwo bushobozi, ukamenya ewana atahe asanga wateguye buri kimwe cyose. Niyo mwakuriye ngo karibu ku meza gusa byonyine, umukoreye ikintu akunda. Hano rero njye kuri daddy nari namukoreye tangawizi y'icyayi. Akunda icyayi cya tangawizi cyane, mwumve ngo aragikunda hahandi. Ni ukuvuga rero ni tangawizi namukoreye y'icyayi. N'ibi ni ibiryo natetse, harimo imishaba, umuceri, imboga. N'ibi ni imboga zirimo ibintu byose. Yego, kambakure rero, kambakure baze kurya ibiryo bitarakonja. Si ngo buriya bicaye hariya mu nzu. Kenga ese kuri gukimira gutya? Ngagenda woge intoki minasiyo. Intoki ubu ese samaha nama. Genda woge intoki. Ese nama samaha. Mami yabakoreye yo tajiga. Moi daddy. Minasiyo. My hero. Ate nashaka arikanda. Rocky Hollywood. My God. Musana imbere y'ibiboga. Urabise byayo iyo mirindi irasara, iyo mirindi irasara. Mikatoyo. Tama. Eh. Tama matoke. Ay, taba. Sekadella. Sulla on sika. Ei. Datesi banana. Kurya kwizi mboga is good. Nanjye ndazishaka ziri kure, yeah. Ukuntu ujya urya ugasandaguza ahantu kugira ntibibe byinshi. Hari n'ibijumba nibyo nshaka. Rabitita sope. Kirakari sinzi n'uko. Ibijumba ni wanene. Imboga se kuko bitera. Hari n'akacayi ka tangawizi. Guys, turarya, turarya, ntibababeshe ngo agiye kwigira umuntu utazi kurya. Ngaho muryoherwe mama yanjye. Abi ni utararya. Baharisi imboga. Okay. Notarizi akade kama. Menya bitwara n'ubwo. Aje apeti chérie. Arya yihuta kurusha umusirikare uri ku rugamba. Ndani saa ngapi? Mbwiye ko saa 3 zageze. Saa 3 zirabura. West yego. Ibaze turi ibiryo bya saa 3 z'ijoro. Hanze hakaba hasa utya. Ma. Tata. Yo irya irya irya. Baba. Hari gutamika ureke kurya ntazakumena umuntu. Ay. Oya. Asama ntazakumena umutwe. Badute. Yeah. Okay, like this is loud. Turi imbere y'abana. Ngareka mupime maze nkarye neza. Okay. Ata. Ata. Okay. Hey, Daddy, Anna. Ndaga kunsema. See the side. See the. See the side. Mama Aiden. Tugiye korora. Oya naka. X katokuma so X. So Cox. Ndarambwira uri kureba nimero ya marinete yawe afite akazi. Wose ukuyireba. Oya. Ema koto sitamo. Ukeneye akazi. Hello, we amakuru mumeze mute? Sinababwiye uyu munsi ndabereka buri kimwe cyose. Twari twimutse rero kubera abana, twari turangije kurya, noneho ndavuga ati kubera ko tutakwicara ahantu hatuje, noneho nkamusaba ibyo nshaka nyine. Ushaka kwibaza mama aba ashaka iki, ariko nkamubisaba ibyo nshaka, ariko ndaza kubereka n'ibindi, ntabwo aba ari byo mbanza mukorera. Mbanza mukorera ibyo bindi, ariko se turajyana na kamera mujye kureba? Turajyana na kamera? Oya, mubyimagine nawe mubitekereze gusa nyine. Nari nakoze icyayi nk'uko nababwiye, nakoze tangawizi. Umugabo wanjye akunda tangawizi cyane. Agiye kuza, kamera yanjye iteretse iriya, muri hangana nimutandeba neza, ariko muri kundeba. Muri hangana nimutandeba neza kubera iri mu kirahuri, ariko ibyo ari byose murandeba sibwo? Yes. Noneho wagiye kuza. Abagabo rero baba bameze subusubu gute? Abagabo ni abana beza iyo mutwaye neza, ni ukuri ujya usanga ari nk'imfura, ariko nta bwenge bw'umugabo wanjye, ntabwo ari kubesha nangwa se ngo ndi kuvuga ngo se sinzi ukuntu navuga ngo ndi kumubeshera. Njyewe iyo anyimye ikintu koze ndarakara pe. Mama bazi kurakara, ntimumurebe gutya, ndarakara. Noneho we akavuga ati se wambwa n'amaherezo ndamukimwima arakare gutya biti? Ubwo bikarangira nyine akimpaye, ariko nyine hari uburyo n'ubundi ngenzi mutwaramo, havuga ati ndamukorera ibi no kumumasa bikaza n'ibiki byose, urumva, ku buryo hahandi mbona nyine ko namwemeje. Ntabwo se uyu arahakana, ahakana iki? Wari wabona umugabo akubwira ngo nguhaye indege ntayo afite, ntabwo nguhaye iki ntacyo afite, hahandi aba ari mu bicu, ugahita umubwira ati yewe ngo none se wampereze ikintu, agahita akubwira ati yewe ugifate, ubwo na bya bindi ndabiguhaye byose. Mama, reka aze. Reka. Usukire ka cayi. Banagukorera agatangawizi kameze bo. Sure. Uze kumpa amanota. Urampa angahe? Ntaranywa hose, ntarabonje. Ngabonje. Mbanze mbonje kano gakombe ka mbere, nindangiza ndakubwira. Ngabonje. Ay, kameze fresh. Sawa. Abantu basize. Kameze sawa tu. Urukwazi gase nkunaniwe. Ushe nyine. Kuramo aya marineti niyo ajya atuma uruha. Harya Uziko amarinete ntatuma amaso aruha kureba. Harya iyo wambaye amarineti uba kureba ahantu hangana gute? Hmm? Iyo wambaye amarineti. Buriya nka hano uri kuhareba. Tunoni tungahe? Tubiri. Mba ndi kukureba. Tunoni tungahe? Tutatu. Ese ujya ureba utuntu tugeze? Ndareba. Tutageze. Ada, uzi ukuntu ngira amaso yanjye areba, arareba hahandi. Njye sinzi rero, kubera nka buno nari maze umwanya namba amarineti. Of course, nko muri metero 5 ndareba, ariko ntabwo ari cyane. Rero ariko maze nk'umwanya ntayambaye nareba nyine, usibye ko ntabwo ndeba neza, numva bimbangamiye ukuntu ndi kureba, kubera ntari kureba neza, ariko ndareba. Ah, Sanga hapi, sanga hapi. Aho se ubwo turacyakoze ikiganiro amasaha burije? Uzagikoresha amasaha burije. Tuzagikora nimugoroba, kuko ndabona byacu sinzi. Izo mbuto wakomenyereje nazo ziba zimeze uteze, si undi kutambwiye ko natetse neza? Ukabimbwira neza wishimye, ukambwira ati: "Umugore wanjye rero watetse neza." Rero nakubwiye ngo biraryoshe. Bwa mbere mbanza kumviriza. Wari ushaka ko mvuga ibyo bindi. Wari no kunsoma ukambwira ngo watetse neza. Nese se sinakuga Ntabwo wansomye. Sinagutamitse se? Nteze gutandukana ukunsoma. Mbese urajya Gutandukana ukunsoma, wari Urajya kabizu. Wari kunsoma ukambwira ngo: "Chérie, watetse neza." Noneho kanica amande yuko ntagusomye, sibyo? Ngwino hano nkwereke. Maze unsome kanga unsomye kangahe? Nese si wowe wikuyeho? Washaka kubwira ukomeze usome. None. Akutyo ntabwo bisa neza nk'ukuntu nawe nkubwiye, wari kunsoma nyine nkabibona. Ah, Mbese utyo urafata utyo unsome buriya bimeze neza. Ese ko utasoma kandi? Ni fake. Bite se? Niki cyane ntabwo wambwiye ngo kiraryoshe, ntabyo wambwiye. Siko kurya ibiryo byayo bigiye kujya biba ikibazo. Bibaye ikibazo pe. Aho ibintu byose. Akazi kagenze uteze? Akazi kagenze sawa, twagize amanama menshi, niyo mpamvu wakunze kumpamagara ntumbone. Hati uyu munsi twagize inama saa twari tuyifite saa 6:30, dusubira mu kazi kandi nta bintu byinshi twe byari birimo. Fresh. None se? Nzi ngo turaza nyine tujye poreyame cyangwa se dukore Gihugu. ikiganiro. Urabizi se, nari nzi ko turi bujyane abana koga, noneho izuba mbona riragiye ndi guteka, ndavuga ati: "Reka reka." Ariko numvaga turi twajya ku mazi tukarirayo, tukavayo ibintu byose twabikoze, tukaza turi kuryama. Mbese, None dore byanze. Ati tuzabajyane muri weekend. Muri weekend? Muri weekend yari ryari buriya? Iyi ngiyi izaza. Nyine da, hari ikintu nari nshaka kugira ngo nkubwire. Uracyemera se? Nzimbwira, uremera na ntabwo wemera? Kuki se ubanje kumekinga ashaka ko nemera cyangwa nemera? Kubera ari ibyo ngiye kugusaba nyine. Ntibiba bishoboka, ndemera. Se umugore wawe hari icyo wamwima? Ubanza niki nakwimye wambwa ni kumbaza ngo nemera cyangwa se nemera? Ni uko mfite ubwoba. Kubera ko kunsaba bwo kukubwira. Shabura hasi kabi. Urabizi se, nabwiye so ndabikubwira bitara ndikubona utari bwemere, ugiye kunyumvira ubusa. Si umuntu yanga ikintu utaranuma ngo kimeze gute? Ariko njye nubona nyine ugiye no kunyumvira ubusa. Umbwire ngo ndabyemeye cyangwa se wapi kigo. Okay. Nyine. Nshaka. Ariko iki kintu uri kubanza gusasira, ntuvuge, nkabona cyaheze mu kanwa. Ubundi ni igiki? Ni uri kunsaba? Ni icyo wakoze cyangwa? Nyine ndi kugusaba. Kubera ndabizi nyine ni ubwa mbere. Eh? Ngiye kugusaba. Ni ubwa mbere wenda ngiye kukigusaba. Okay. Ni uko wari uvuze ngo tuzajyana abana ku mazi muri weekend nyine iriya igiye kuza. Kandi nyine nari nshaka, cyangwa se naganiriye na Mukasine na Janvier, turi kuvuga tuzasohoke nyine, turavuga se tuzasohokere, haza idée nyine yo kuvuga ngo tuzajye ngo Suwede, tujye Tallinn, ibintu nk'ibyo. Rero ndavuga ati "Okay," bo barabyemera of course. Urumva nyine Mukasine arabipanga gutyo, numve ni uko na Janvier ni uko. Ndababwira ati rero njyewe ndaza nyine kubanza kukuganiriza nkubaze nyine niba twagenda icyo gihe, kuba twagenda ku Sabato. Iyi weekend izaza? Twagenda ku Sabato. Ukagaruka? Rero kuba nyine ubwato buzarara mu mazi, burare buri kugenda, noneho tuzagaruke kuwa mbere mu gitondo. Tugende nyine muri iriya weekend, noneho tuzagaruke kuwa mbere, kubera njye mfite papa n'ubundi nta mfite congé kuva kuwa, nzatangira congé kuwa gatandatu, irangire kuwa kabiri. Rero numva rero baravuze dutembere nase dusohoke. Reka nyine nkubaze numve niba wenda byakunda. None se nawe urumva wagize isoni zo kubinsaba, kuziga ibintu mwapanze, ibintu bitari muri gahunda? Nyine urumva nitwe twe twabipanganye, noneho ariko urumva bo bahise babyemera, ubwo nyine nanjye ndemera, ndavuga uko byagenda kose ntabwo wanga. None se abantu bakuru murifata mukavuga ati "Weekend tuzagenda hano," bitari biri muri gahunda yanyu, bigakunda mwese? Ese si nko gusohoka da? Nyine Urumva ndabyumva. nkabo birakunda nyine, harimo Kasira na Janvier, birakunda. Nkako nyine wenda ngewe navuze mbanze nze nkubaze, ariko nyine nari nabemereye, ndababwira uko byagenda kose ntako wabyanga. None se ubu? None se kubera ko bo bikunda, nawe niyo mpamvu bigomba gukunda, cyangwa ntabwo uri Ese kubyumva dakoko nkubwiye nje ndi kugusaba kuri kumbaza aya magambo menshi, undi wari kumbwira ati wenda rero birakunda, nta se ntabwo bikunda. Neza? Oya, nyine hari ugusaba ikintu, nanjye nkakenera kumenya. Nyine okay, nanjye Ariko ndi reka kumva reka ni nkubwire. ibintu mbese bihutiyeho Nyine bitari muri gahunda wenda tuvuge yacu. Sinzi niba nabo bari bafite muri gahunda, nkibaza kubera iki mutabipanze mu bihe umwanya, muvuga ati wenda Nyine ukwezi nkubwire. gutaha cyangwa se Nyine nkubwije ukuri, njyewe nyine numvaga pe bigoye, urumva, kuko nari nabemereye mbere, numvaga wenda ari no kugenda tukarara tugarutse, urumva? Ariko ngo kujya Suwede nta bwato buhari bwagenda bukarara bunagarutse. Rero numvaga wenda kugenda ndi bugaruke, nkumva ntabwo uri bubyange. Rero hajemo ibyo kugenda nkamara hafi amajoro 2 yose ndi hanze. Nyine nibyo nahise ngiraho ikibazo, ariko nyine bamukasiye ndabemerera, ndababwira ati nyine uko biri kose ntabwo papa abihanga. Urabemerera, none rero ubwo uri kuza kumenyesha, ntabwo uri kunsaba. Ndi kugusaba kubera ko urumva nyine byarangiye. Ibiki byarangiye? Ni ukuvuga ni ntabwo tike ziragurwa, ni wanze hari uburyo naza najya kubabwiramo uburyo byanze. Ntabwo biri bukunde rero. Si ukuvuga buriya ntabwo bikunda gute? Okay. Ko babe, ntabwo aba ari byiza umuntu nkawe uba uzi ko dufite gahunda yacu, ukabyuka ukavuga ngo ndagenda. Ntabwo ariko iyo gahunda ni wowe, ntabwo nari nzi ko ihari. Niba barabateguye kugenda, wenda mushobora kuba baranabipanze kera, ntabwo ari ngombwa nawe ufate Oya, uwo ntabwo mwanya. babipanze kera. Urumva ngo ari njye twari turi kubiganira, tugahana n'ibitekerezo. Ubwo njye wenda nibyo ndi None se niba mwarabiganiye mukabipanga muri batatu, kuki mutabihaye umwanya nyine? Kuki Twabihaye umwanya, Kubera ko kandi ari ariyo weekend mpamvu ndi mwahisemo. kuza kukubwira kugira ngo wenda ubimenye hakiri kare, ariko nta n'iminsi 2, ejo nibwo Ubu twavuze. mwabihaye umwanya, nta n'icyumweru kiri bushire. Nta cyumweru cyo cyashize ngo tubipanze hasi. Cyane rero, okay. Kuri condition imwe, sibyo? Kuri iyi nshuro ndemera ugende, ariko ubutaha ntimwongera gupanga ibintu mukabipanga bihutiyeho shana, ukuri ntabwo bizakunda. Uremeye nzagende? Mbese ntabwo iki Iminsi numva wamaze kubyemeza. Iminsi 2. Ubwo nindamuka byanze, ubwo urajya kubwira bene nyoko ngo umugabo wanjye yanze, nicyo wantegesheje. Oya. Batangire banyishiremo, ariko ubutaha nzaguhakanira. Akira, akira, akira. Dore nanakwatsa amarineti kugira utaza kureba kamera muriya. Sinzi niba yanamfasha mu kirahure. Sha, iriya ntago yafashe, niba ari na prank wapanze. Ntabwo ari prank. Ntago yafashe. Ntabwo ari prank, ko navuze ati nyine ndagusaba ibintu bari kureba. Ariko buriya yafashe. Sha, mu kirahure. Noneho wabonye asa amarinete. Nubwiye guhita uyambara. Reka sha. Eh eh, ubu uhise umbona tunani tungahe? Amaso kamwe. Eh, ndari cyane ukuri, ariko urakoze. Ariko uko biri kose nari nzi ko ntabwo uri wanyagira. Ko ntese biri sérieux, muzagenda? Ntese wari sindi kukubesha. Cyane, ntese ni prank buriya uri gukora. Oya da, ni ukuri tuzagenda. Ahubwo ni ukuri tuzagenda, ntabwo ari prank. Ni ukuri tuzagenda. Ese kuki Siho washyizeho yanze kamera? siho yanze Nyine kamera kubyemera. washyireho ikizi? Kubera ko njye hari ukuntu abakunzi ba Bijyana Show nawe nababwiye uburyo ngiye kukubwira, n'ubundi nawe sinumpakanira, urampakanira ko wenda nzagenda mbwire nk'aba Mukasine, babwire ati rero wenda byagenze uku n'uku, niyo mpamvu Papa tutakigiye. Biyanze. Oya, ntabwo najya kubabwira ko wanze. Ntabwo najya kubabwira ko wanze, ubwo hari ubundi buryo nababwiramo bakabyumva nangwa se bakabireka. Muri kubyumva mwa bakobwa mwe, mukuru wanjye na musaza wanjye? None se ko nshimye ko wenda wari unteze uwo mutego, iyo mbyanga naho wari iyi video wari kuyirekura? Nari kuyirekura, nari burakare nyine nkanarira. Bari kuzamura ikintu. Nari bwanjye nari Ariko banyumva. Dari ni ukuvuga nari nababwiye uburyo nje kugusaba. Nari nzi ko nyine nonda nabyanga nyine birarangira. Ndetse tuwanyangiye bya bindi, ndetse ubwo narakaye hari ibindi yanyangiye, niyo mpamvu navuze mbese icyagize kibikora. Guys, hari ibindi yanyangiye. Uzi ko batuma bakeka ibintu bitari byo. Guys, hari ibindi yanze arabyanga, ariko mbibwira abo kwa mukuru wanjye ahubwo ko bazabimenya ko navuze ko arabyanze. Ubwo se ntiwivuyemo? Nivuyemo. Ni ukuvuga nanjye wagiye kumbeshyira ngo nabyanze? Oya. Kandi uzi ngo wabibwiye bakuru bawe. Narababwiye nyine ati ntibyakunze kubera ya gahunda wari wambwiye uzajyamo. None se nyine ko nayo mfite gahunda? Ah, ntabwo ariyo yatumye bigera. Nakubwiye Niyo. turwaye nanagenda se uriya gukurikije urumva we yaranyanyigiye ko nzagenda kubera ko ngo azajya gukurwa ikijigo. Buriya ikijigo kukikura byatuma umuntu atagenda? Wowe si ibyo wajyaga kureba biruta umugabo wawe ni ibiki? Ngiye gusura wawe. Ah, kajya. Guys, rata mwakoze kubana na Abidel Show. Papa Abi ni hatari ako nyene nababwiye ni ukuri ndababaza igihe unyangira nigeze ndakara? Kugisha ukuri ko wanyangiye nararakaye? Babwiza ukuri, we yangiriye kamera. Ntabwo warakaye, ariko. Nawe waranyumvishe nyine. Ntabwo narakaye pe ngo mbigire ibintu by'intambara. Ubu rero mensiho nananyangira nari nababwiye, nari burakare pe, nari burakare kuko uru rugendo ni njye warushushemo, urikumva? Nari burakare, noneho nkarakara sinkuvugishe, noneho twajya kugira singire, urukumva? Iki? Twajya kugira singire. Koshe warasaze. Iki se? Ufite ibigambo byinshi. Nira kugira nese kugira no kugira iki? Mbese chéri, mbwiza ukuri, utekereje iki? Eh? Utekereje iki? Mbese wowe uvuze iki? Ego ko Mana nyingara munyumvire, utekereje iki? Nyine wowe uvuze iki? Njye ntabwo ibyo utekereje ari Kugira byo mvuze. ntugire. Ntabwo ari ukugira, ntabwo ari ukugira. Ntabwo ari ukugira. Ntabwo ari ukugira nyine. Kugira numvise twabaye kugira. Ntabwo ari ukugira, wagira singira. Ngaho komeza. Ehe. Noneho arateka mbabwiye ukuri, nari nababwiye umugabo wanjye rubone narakaye kuko pe ntabwo ari ukubabesha, nari nshaka nanjye kugenda mw'abantu. Umva, yari kubona narakaye akambwira ati: "Okay dare." Uzi ukuntu ari guhita uvuga "Okay", ngo: "Darling," ngo: "Ndabona warakaye, ngahareka basi uzagende." Tiyego, tiyego, ubwo se kutambwiye n'amafaranga, ko ugomba kumpa amafaranga? Utagomba kumpa amafaranga. Yaza urasaba kugenda usabe n'amafaranga. Asa mugani uzampa ko ngusabye na ese tike? Uzi ko nzabaho ute? Ngomba kurya, ngomba kuryama? Ni kwishyura tike, kubyumva ibyo bintu byose birava kuri bije ku mufuka hano. Ndaguha 10,000 by'amanyarwanda. Amayero 10, amayero 10. Reka yewe tuvuge amanyarwanda, ndaguha amanyarwanda 10,000. 10,000. Urumva uzategesha 5. Ndya indazi ry'100. Oya. Muri fanta ya Oya, Teresa. Oya. Uzafata lodge ya 5. Lodge ya 5. Na tike ya 5. None kurya? No kurya buriya 5, ubwo nzaguha ibihumbi 15, nkongere na 5 bya paragisi. Ni kuri Imana iguha umugisha. Imana iguha. 20,000 by'amanyarwanda. Ubwo ntabwo mbizi aho uri gutega, niba uzajya za Kampembe cyangwa Nawe uzi ukuntu ubwato bwishyura? Eh? Nawe uzi ukuntu ubwato bwishyura? Eh. Huhuhuhu. Guys, mwakoze kubana na ba Biden Show. Niba uri mushahana kujya gukora subscribe, singo mugende mukore subscribe, mukore comment. Murabyumva uti? Uyu mugabo simusabye neza, namuteguriye, afa ku kazi asanga ibiryo nabimuteguriye, mukoreye ka cyayi. Ese wari guhera hehe ubinyima, chéri? Ese kumbe ibi biryo wari umutego? Wari umutego. Ubu rero kurya ni ukwishyura Ese neza. ubundi darling, reka duhite tubiganira ubundi. Ubundi umugore ni ryari kuko abagabo ndabizi, umugore iyo yagufashe neza, akagufata neza ahandi nawe uba wumva unyuzwe. Ngize ukuri, akagira ikintu agusaba, biba byoroshe kwakimwima? Ubundi uri kubona byoroshe kuba wakibona? None se ubundi mu buzima busanzwe umuntu mubanye neza nta n'icyo yagusaba ariko ngo ukimwime? Umuntu mubanye neza nta kintu yagusaba ngo umwime? Ntacyo. Oya nyine, tuvuge urugero, abagore tukunda gusaba, tukaba tumuduhe rero serivisi, dukeneye ibi, bla bla. None se ni byiza ko umugore yaza kugusaba uri muri cya gihe cya stress, nangwa se ataranakugaburira, ataraguhaza ngo uhage, nkaza ndi kuguturaho ibibazo? Ese Wowe. Wowe reka wenda ngo nkwereke. Wowe urumva ndashonje, sibyo? Mfite wenda umunaniro, ntuzi n'ibyo nahuriye nabyo hanze. Ubuze kumpa ibiryo, mbaza amakuru ushaka Njye kukubwira ikibazo. Ese niyo naba nyafite nayaguha? Ahubwo nahita njyana mu kabari. Wahita ujya mu kabari? Nkajyana mu kabari kubera ko aho uvuye ni stress, ugeze mu rugo ni Ni stress. Stress. Naho iyo utashe uvuye mu kazi, umugore wawe akakwakira, akazi kagenze ute, kagenze neza, akagutegura ka cyayi, niba akwakira akakwakira birenze, urukumva umunaniro akabanza kugira umunaniro wawe ushire, noneho akicara nka gutya ahantu hatuje, akakubwira: "Rero umugabo mwiza, nshaka iyi serivisi." Wahera he wimwima? Mbwiza ukuri. Wayimwima gute se? Ntabwo byashoboka. Gusa wenda hari serivisi ushobora gusaba ibangamiye umuryango muri rusange, ako kanya ntuyibone, ariko biragoye ko hari serivisi umuntu yakwima. Iyi se kubera ko itakubangamiye? Iyi kubera ko itamubangamiye? Kandi nzagenda, murumva, nzagenda ku Sabato mbere iyo ngaruke. Iyi video ntabwo nzigenda ndibuyishyirire hanze. Iyo nza kuba mfite akazi ntabwo nari kubyemera, kuko urumva byari bivunanye, ariko kubera ari weekend nzaba ndi mu rugo, ntabwo byangora gufata abana. Kankwiyongereye ka cyayi ubundi umwe. Nasha. Urumva uzaba uri mu rugo, wemera gusigarana abana umwanya twakabaye tugira twembi. Murumva, twembi, njye nawe n'abana, ngiye kuwukoresha hanze. Abagabo babyemera ni bakeya, sigo chéri? Ni ukuri rero turakoze, kandi Imana iguhe umugisha. Thanks. Kumva ko wakwemera ko tusohoka, nkajyana na bene mama tugasohoka. Nturumva turi kure, uretse kuzadusengera Imana ikabana natwe mu rugo bwato, tukazagenda tukanataha amahoro, singo? Kutazahurirayo na Jacques. Jacques se wuyu? Jacques na Rose. Ngo Jacques na Rose? Nta Jacques nzahurirayo nawe. Kereka Jacques naba ngewe na ngo Jacques naba ngewe na Rose akaba Mukasine. Noneho Jambi akaba ndese? Hmm? Jambi akaba nde? Jambi yaba umurinzi wanyu. Sha, aba chéri, mwakoze kubana natwe rata, singo? We love you so much, bye. Guys, we love you so much. Mwibuke gukora subscribe ku bashasha, abandi dukore share please, dukore share aba chéri, dukore share. Sharing Abakunzi video bacu, zacu. niba ubonye video yacu yaje, ifashishije Sharing. kuri status ya WhatsApp, ntacyo bitwaye, tubone ko mudushyigikiye. Murakoze cyane. Mwakoze. Ariko nawe uyu mutego unteze, umaze kuntega imitego ibiri ntarakwishura, nzakwishyura. Asha, wowe nta ndwara, umutego ni akantu rero yateguye kugira niyerekere Urumva abantu. ni umutego, kubera ko twagombaga gukora ikiganiro, mu gihimbo cy'ikiganiro uranteze.